Umujyi wa Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wibasiwe n'inkongi y'umuriro kugeza n'ubu nturazima, cyakora utangiye kugabanya ubukana. Havuzwe byinshi, ibihuha ndetse n'ukuri. Ntabwo ari byo nje kugarukaho, ahubwo uyu munsi nje kukubwira ku mpamvu y'ukuri, ukuri ku nkomoko y'inkongi y'umuriro, ukuri ku ikwirakwira ryawo, ukuri ku guhinduka umuyonga kwa California. Iyi ni Big Grace TV, ngende Marie Grace Bagambake. Mbanje gushimira by'umwihariko abantu mwese mwakoze subscribe kuri Big Grace TV. Ntabwo mwahisemo nabi kuko Big Grace TV ni channel yaduhugurana. Buri byiciro byose by'ubukure byibonamo, kandi turabashimira ko kugeza ubu dukoranye neza. Mbanje kwakira abashyitsi, mbasaba gukanda kuri subscribe, mugakanda no kuri yonzogera, mugakanda no kuri like, mukanasharinga content tuba twakoze kuri Big Grace TV. Ni content z'ubwenge kuko ni channel yaduhugurana. Subscribe ikandwaho rimwe gusa, iyo wabikoze biba byarangiye, igisigaye bari kureba video yose karangira kuko tuba dukeneye watch time. Imana ibaha umugisha kuko namwe muduteje indi ntambwe mukora subscribe kuri Big Grace TV. Umujyi wa Los Angeles muri leta ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, duhereye ku miterere yawo, ni umujyi ugoswe impande n'impande n'imisozi. Imisozi miremire ifite ibirometero 3 by'ubutumburuke. Iyi misozi ni itandukanye umujyi wa Los Angeles n'ubutayu bwa Miami. Muri uno mwaka rero, mu mpera z'ukwezi kwa 12, mu mpera z'umwaka ushize, ubwo nibyo mvuga, California, uyu mujyi wa Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wahuye n'ikibazo gikomeye kitari gisanzwe. Ubundi habaga hakonje, hahehereye, hagwa imvura. Ariko muri uno mwaka nta mvura yaguye, hari humagaye, hari ubushyuhe budasanzwe, ubushyuhe bwatumaga ibyatsi n'ibiti n'ibintu byose byari bitoshye byo muri uwo mujyi byari byaratangiye kuma, kuko bagenderaga ku kavura kaherukaga kugwa wenda mu mwaka wabanje wa 2023. Ariko impera za 2024 n'intangiriro za 2025 umujyi wa Los Angeles wari ufite ubushyuhe budasanzwe. Ubwo ndi kuza kukuri nyako ku nkomoko y'inkongi y'umuriro yibasiye Los Angeles. Umuriro waturutse muri iyo misozi ugakwirakwizwa n'umuyaga waturukaga mu butayu bwa Miami. Umuyaga ukava mu butayu ukazamuka ugakubita kuri iyo misozi y'ubutumburuke bw'ibirometero 3 by'uburebure, ugacurika ukajya mu nyanja, ubundi ukagenda ufite umuvuduko udasanzwe. Uwo muyaga waturukaga mu butayu bwa Miami uyu mwaka wahawe akazina ka Santa Ana. Mu by'ukuri umujyi wa Los Angeles muri leta ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikiza gikomeye uyu mujyi ukunda guhura nacyo iyo bagize amahirwe ntibiba buri mwaka, ni ikintu cyitwa inkongi z'umuriro, inkubi z'umuyaga. Ibyo ni ibintu bibiri bajya barokoka hamana, uretse ku mwaka wa 2024 2025 byaje bifite ubukana budasanzwe. Ndabigarukaho. Umuyaga wabaga wirukanka ufite umuvuduko w'ibirometero 158 mu isaha. Umuyaga wirukankana ikirimi cy'umuriro ukagikubita n'ahatari hahibwa hakaba harakongotse. Umuyaga watangiye mu ijoro, ni ukuvuga ngo abantu bari baryamye, inzego zishinzwe kuzimya umuriro muri rusange zari ziryamye, ntizakoraga. Icyabayeho no guhita babyutsa abantu bati mwihute muhunge. Mu gihe cy'isaha imwe gusa umujyi wari utangiye inzu igihumbi zari zimaze gukongoka. Iyi misozi ikikije uyu mujyi wa Los Angeles impande zombi, n'ubu butayu bwa Miami, n'uyu muyaga wa Santa Ana, niwo watumye uyu mwaka ikiza cy'umuyaga, ikiza cy'inkongi y'umuriro muri Los Angeles kirenga igipimo. Ibyo bintu uko ari bibiri, kuba noneho i Los Angeles mu mpera z'umwaka ushize no muri uku kwa mbere batarabonye imvura nk'uko bari basanzwe bayibona, akaba hari ubushyuhe budasanzwe, byongereye umuvuduko iyi nkongi y'umuriro. Hakongoka birenze uko byari bisanzwe, kuko n'ubundi iki kiza baragihorana bakirokoka hamana, uretse ko ubu byarenze igipimo, byarenze uruvugiro, byarenze n'ubushobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu cy'igihangange mu kuzimya inkongi n'ibindi bindi. Indege, kubera uyu muyaga wabaga ukwirakwiza ibi bishashi by'umuriro, wari ufite umuvuduko udasanzwe, ibirometero 158 mu isaha. N'indege mu kirere zaburaga aho zinyura kugira ngo zijye kuzimya. Nta ndege zashoboraga kogoga muri icyo kirere kirimo umuyaga ungana gutyo, kandi noneho wikoreye umuriro uri gukwirakwiza umuriro ahantu hose. Twirengagiza ibihuha byavuzwe, ni ukuri se cyangwa si ukuri, ariko ni impamvu enye zatumye
uyu muriro uyu mwaka uba udasanzwe. Kuwuzimya bikagorana, kandi kubera abantu bateye imbere wenda baba bafite ibinyabiziga bose, habayeho ararume. Iyo mpuruza yo guhunga yarumvishwe, na niyo mpamvu kugeza ubu abahitanywe n'inkongi y'umuriro ari bake ugereranije n'ubukana bw'umuriro. Barahunga. Umbwire nk'iyo muri Afurika cyangwa mu Rwanda rwacu, ahantu hamwe hatanagera n'umuriro w'amashanyarazi, iyo ararume yari gutangwa ikumvwa n'abandi n'abangahe. Imana ikomeze ibiducishirize kure, n'abandi ntawe ubibifurije. Impamvu ya mbere ni uko ubutaka muri iki gihe muri leta ya California mu mujyi wa Los Angeles, ubutaka ubwabwo bwari bushyushye. Icyo bita gushyuha, kuko ihindagurika ry'ibihe ryabagezeho, ubundi babaga bafite imvura, ubu yarabuze. N'ibyatsi by'ubwabyo byari bitangiye kuma ndetse kumagara. 1 2 imvura muri leta ya California mu mujyi wa Los Angeles yari yarabuze nk'uko byari bimenyerewe kwigwa, noneho ubu yari yarabuze. Ni ukuvuga ngo hari humagaye hakakaye. Impamvu ya gatatu yatumye inkongi y'umuriro uyu mwaka iba ingorabahizi mu kuyizimya, ni ukubera umuvuduko w'umuyaga udasanzwe wiswe Santa Ana wavaga mu butayu bwa Miami, wari ufite umuvuduko udasanzwe, nababwiye kilometero 158 mu isaha. Niwo wihutishaga ibirimi by'umuriro. Ikiza cy'umuriro, ikiza cy'umuyaga barabihorana, ni utuntu twabo, ariko uyu mwaka byabaye ibidasanzwe. Usibye ubwo bushyuhe bukabije, usibye ibyo bindi byose nari mvuze, muri leta ya California n'indi mijyi yose, mu mujyi wa Los Angeles n'indi mijyi yose imaze gutera imbere, haba hari ibintu byinshi cyane byakwihutisha inkongi y'umuriro. Gaze dutekeraho ni nyinshi cyane mu mazu, amasitasiyo ya essence ni nyinshi cyane kubera ibinyabiziga. Iyo n'indi mpamvu yihutishije inkongi y'umuriro. Imyubakire yo muri leta ya California mu mujyi wa Los Angeles, hari ahantu boroshya ubuzima cyane. Inzu zabo nyinshi zubakishije imbaho, parafo n'imbaho, n'ibisenge n'imbaho. Aho hantu hagezemo umuriro, guys, buri nzu irimo gaze, buri nzu irimo amashanyarazi, batekera ku mashanyarazi. Gushya ni ugukongoka. Umwaka wa 2024 niwo mwaka washyushye cyane mu mateka y'isi. N'inaha mu Rwanda bitugeraho, uyu ni umwaka washyushye cyane. Ikindi kandi, umwaka wa 2024 niwo mwaka ibyuka byoherezwa mu kirere byangiza ikirere bituma isi yongererwa ubushyuhe. Niwo mwaka hoherejwe ibyuka byinshi cyane mu kirere. Noneho hariho n'ikindi cyavuzwe wenda n'abantu batuye muri kariya gace ka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagabanije ubushobozi zongeraga muri gahunda mu rwego, cyangwa se muri nabyita nk'iki, mu ishami rishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bavugaga yuko ngo amafaranga yashyirwagamo, ubushobozi bwashyirwagamo, ngo umwaka ushize wa 2024 bwagabanutse, ngo ariyo mpamvu kuzimya inkongi y'umuriro byabanje kuba ingorabahizi. Swat. Ariko impamvu nyamukuru zumvikanye, ikwirakwira ry'uwo muriro n'impamvu kuwuzimya byagoranye. Ikirere cyari gifashwe n'ikintu cyitwa umuyaga wa Santa Ana udasanzwe, ukwirakwiza ibirimi by'umuriro ku muvuduko udasanzwe. Ariko ubu urumva ibirometero 158 ku isaha by'umuyaga. Nta ndege, ibe drone, ibe indege isanzwe, nta ndege yari kubasha kurezista ngo ijye mu kirere ibashe kuzimya. Yaranazimyaga bikabiyanga. Ariko urebye uburemere iyi nkongi y'umuriro yagize uyu mwaka n'abapfuye, mu cyumweru gishize habarurwaga abantu 25 bamaze gupfa. Urebye n'ukuntu umujyi wa Los Angeles muri leta ya California wabaye umuyonga, Imana ishimwe, Imana yarahabaye, Imana yatanze ingabo nyinshi, Imana yarabimanye. Ababashije gukiza amagara yabo bakimuka kugeza ubu ni 250 birenga babaye saved. Turi kubabona abasitari bajya mu mazu yabo ntihagire ikintu barokora, ari ibihembo bagezeho, ari ibintu bari batunze by'ibiciro bikomeye, ukabona barazamura umuyonga. Guys, umuyonga, sipoze ko ibyavuzwe ari ibihuha, sipoze ko ibyavuzwe ari ukubeshya, sipoze ko wenda ari inkoni y'Uwiteka, sipoze reka dusipoze byinshi. Havuzwe byinshi birimo ukuri, birimo n'ibinyoma. Ariko twemeze iki kuri Big Grace TV? Twemeze ko isi nidafata ingamba ku kugabanya ibyuka bihumanya ikirere byoherezwa mu kirere, leta nizidafata ingamba, izi nkongi z'umuriro ziragera mu bice byinshi. Nicyo dufashe. Ikindi,
leta zikwiye kujya zihora ziryamiye amajanja ku bijyanye no kongerera imbaraga zikwiye serivisi zishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro. Reka nsoze mvuga ku bihuha byavuzwe ntabishimangira ariko mbikwibutsa, noneho ubihuze n'ikiganiro tumaze gukora, uhitemo kimwe cyangwa ubihitemo byose, ariko ukuri ni uko kuri izi nkongi z'umuyaga, inkongi z'umuriro. Abantu mutibuka neza, izi nkongi z'umuriro zatangiye ku itariki 7 z'uku kwezi turimo kwa mbere 2025, niho iyi nkongi y'umuriro yatangiye. Itangirana ubukana budasanzwe ku buryo mu isaha imwe amaze igihumbi arenga yari amaze kuba icyo bita umuyonga. Umuyonga mu kinyarwanda ni umuyonga, ntabyo kuvuga ngo hari akantu na kamwe karokotse. Mu mujyi wa Los Angeles muri leta ya California muri leta zunze ubumwe za Amerika, ubundi ibihuha byagiye bitambuka cyangwa se ukuri kwatambutse, bavuga ko mbere y'uko ino nkongi y'umuriro uba hari ibirori byo gushimira abasitari. Muri uno mujyi niho haba Hollywood, niyo kampani ya mbere, nibo bantu ba mbere bakora amafilime yose tureba. Haba abasitari n'abasitari babandi no kuvuga tutanashobora no kuvuga n'amazina yabo, ariko tuzi n'umwana wo mu Rwanda no mu cyaro abazi abasitari baho. Ni umujyi utuwe n'abasitari. Ngo hari rero ibirori byo gushimira, guhemba abasitari, abantu bafite abaforowazi benshi, bafite abantu babakurikira benshi. Barashima babaha ibihembo. Inkuru zivuga yuko ngo bageze ku Imana cyangwa Jesus, Imana bavuga ko ifite zero followers, nta muforowazi, nta muntu n'umwe ukurikira Imana muri leta ya California mu mujyi wa Los Angeles muri leta zunze ubumwe za Amerika. Umuntu rero Master of Ceremony wari uyoboye uwo muhango akimara kuvuga gutyo nyine, kuko biyizi, urumva abasitari n'abantu baba biyizi banabigendera, noneho bafite n'amafaranga, kuko ni abasitari nyabo koko isi yubaha, bubatse izina, bageze kuri urwo rwego bakomeye koko, bakomakomeye. Bakimara kuvuga ngo Imana ifite zero, nta muforowazi n'umwe ifite, ni ya nyuma. Musare yose aho hantu bari bakubita inkwenene, baraseka barakwenkwenura, Imana barayikwena. Guys, yabaye intandaro y'iyi gasopo. Uyu nkongi y'umuriro yagize uyu mujyi umuyonga. Yaba ari inkoni y'Uwiteka yabakubise kubera kuyikwena. Yaba ariyo yaba atariyo. Mu byonzi, kirazira gusebya Imana mu ruhame. Kirazira gutuka Imana mu ruhame, kirazira guha Imana inkwenene mu ruhame. Wabikora wenyine wiherereye, ikamenya uko izakuvunagura ejo bundi kakunga, ariko mu ruhame. Mu makuru mfite, Imana icyo kintu ntigikihanganira, ntigishyiramo imiyaga. Biba ari byo byatumye bakubita inkoni y'inkongi mu byose ukaba umuyonga, simbizi, ariko ubundi icyo kintu Imana ntigikihanganira, kuyisebya, kuyitesha agaciro mu ruhame. Abantu muzi Bibiliya, mwasomye Bibiliya, mwayisomewe, kuko sinigeze mbumubwiriza butumwa, narayisomewe, narayigishijwe. Ariko muribuka ibintu byabaye ku mwami Nebukadineza, yigeranije n'Imana mu ruhame rwa benshi. Imana ihita imukubita inkoni ishyushye, inkoni iruta ibobere, imuha igihano cy'imyaka 7 kujya kuba mu ishyamba arisha nk'inyamaswa, atunzwe n'ibyatsi nk'inyamaswa. Imyaka 7 irarangira, nta wundi mwami wamusimbuye, ariko bose babizi ko Imana yamuvuniye umuheto, yamujyanye mu ishyamba kujya kurisha nk'inyamaswa. 7 full, imyaka 7 mu gihuru. Umwami Nebukadineza. Mu bisome muri Bible bivuze iki? Ngo Imana ntinegurizwa izuru, Imana ntisuzugurirwa muri ruhame, noneho mukiha kuyikwena, mukayinkwenene. Nubwo mwamuri abasitari bameze gute, nta musitari uba kwino si, nta uyiriho, nta n'uzayibaho ukomeye nka Yesu. Kwifatira Imana ku gahanga, ukayikwena mu ruhame, ukayiha zero, ngo ifite zero followers muri iyo leta ya Los Angeles mu mujyi wa California, ngo ifite zero followers. Ntagaho kandi Imana ari kukihanganira, sinyivugira. Ariko biba ari byo, biba atari byo, ariko mwakuyemo isomo mwabasitari mwe, n'isi yose natwe bitagezeho twakuyemo isomo. Imana ntinegurizwa izuru.
mu makuru yagiye avugwa bavuga ko harokotse inzu imwe, nayo ni akabarore, naryo ni isomo. Kuki yarokotse? N'imodoka ya nyiri iyo nzu nayo narayibonaga ku mashusho, murayibona namwe, habe n'akotsi kagoye kuri iyo nzu. Nako ni akandi kamenyetso, ni akandi kamenyetso ko Imana niyo musitari wa mbere wabaye kuri ino si, uyiriho, nta n'undi uzanafungura n'udushumi tw'Uwiteka. Biba ari byo cyangwa biba atari byo, ariko Imana ntinegurizwa izuru. Nuko dusoje. Iyi ni Big Grace TV. Njye ndi Marie Grace Bagambake. Imana ntinegurizwa izuru. Umwuka agira Imana mwe. Wishyire hejuru, wishyire hasi, wigire gute, wirate ubutunzi, wirate ikofi, wirate iki, ariko Imana ntinegurizwa izuru guys.